kuva natangira umuhamagaro nagiye mura nibintu bibi mu buzima bw'itorero ugira abantu mwana mu murimo w'Imana uziko ari abakristo uziko Yesu yagambaniwe n'abatambyi n'abantu bo mu nzu y'Imana abo bantu babo mu nzu y'Imana abantu bishe Yesu n'abantu bo mu nzu y'Imana babamo abantu batabaza mu nzu y'Imana abadutera amabuye tugira abandi bantu bo hanze badashaka no kubyumva kubera imyemerere yabo nabo bagutera amabuye bamwe bahawe gusenga numva igihe abantu benshi bari kuri social nanjye nari mu gihe cyo kwirirana n'Imana dufite task yo gusengera isi n'abayituye nitorero n'igihugu ndiro nafashe igihe cyo gusenga mbona ari byo byiza cyane ko nubundi aho nari ndi nshobora kwirwa nsengera ababyeyi bari bubyare kugira ngo abaganga baza kubabyaza bigende neza nshobora kwirirwa nsengera imodoka zitwawe kugira ngo abashoferi badakora impanuka nshobora kwirirwa nsengera abakozi ba leta kugira ngo imirimo igende neza abayobozi bagiye batandukanye umutekano byose ibyo bintu byose bigira abantu babyingingira kugira ngo bigende neza twese ntago twajya kuri social Zaburi nshya murakoze cyane bakunzi ba Zaburi nshya turabakire cyane hano muri studio turibuze gusobanukirwa mu kanya karibuze ngira ngo murabona yuko turi kumwe n'umukozi w'Imana ahorana ibyishimo ku bantu bamuzi ndetse abantu benshi bazi neza yuko ari umuntu ukora ikintu Imana yamubwiye gusa ibyo Imana itamubwiye ntashobora reka tumwakire hanyuma abanza dusuhuze muraho neza mukozi w'Imana muraho neza Yesu ashimwe umeze ute ndashima Yesu ndagira ngo nsuhuze abantu bagukurikiye hariya ni benshi cyane harimo inshuti zawe harimo abatakuzi bagiye kukumenya harimo abantu b'ingeri zitandukanye turabasuje mu izina rya Yesu nitwa Jean-Pierre Umutoni ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo hanyuma nk'abana b'Imana rero iki cyose giye gukora turabanza tukirageza Imana reka tubanze twemerere umukozi w'Imana hano agukira imbere y'Imana kugira ngo ibyiza kuvuga bigire umumaro abakumva Mana iriho Mana izahoraho turagushimiye aka kanya dusengeye iki kiganiro kigiye kubera hagati muri twe imbaraga z'umwuka wera zigishorere cyane kandi nyiringabimana akigira umumaro mu bari bucyumve mu bari bugikurikirane abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze turagushimiye kugiye kukibamo ni mu izina rya Yesu amen ndagira ngo rero mbere yuko dutangira ubanze wibwira abantu bagukurikiye ahari harabakuzana n'abatakuzi hanyuma tuze kuganira bakumenye nitwa Umutoni Jean-Pierre ndum Pentecote kubivuga naso nibinteye nemera rero ko tugira imihamagaro itandukanye bamwe bahawe gusenga abantu benshi naba Pentecote ariko ndagira ngo tubwire itorero rusengeramo niba nta kibazo hanyuma abantu barusheho kumva no gusobanukirwa ndum Pentecote toro rya ADP nsengera Inyarugenge domu Kristo Nyarugenge. Ni kuvuga ngo nubundi mutuye inaha muri Kigali. Ni mu mujyi wa Kigali. Byiza cyane. Ndagira ngo rero twihuse. Nkubaza ikibazo kigira kiti muri iyi minsi abantu benshi bari kugenda bavuga bati Imana yadutumye, Imana yadutumye, Imana yadutumye. Kandi bakabivugira atari mu nsengero aho bubaye kujya ku mbuga nkoranyambaga aho umuntu wese abasha kuhita yumva habukijwe habudakijijwe haburi mu cyumba uri muri saro utetse uri gukora ibya bitandukanye ashobora kwita yamwumva hanyuma benshi bari kuza biterize na ry'Imana bavuga ati Imana yadutumye rimwe na rimwe wabitegereza ugasanga umuntu utaroze ukora umuhanuzi ari kuvuga ko ari umuhanuzi utari umuvuga utumwa bavuga ko Imana yamuhaye ubutumwa ugasanga ni ibintu rimwe na rimwe bishobora ku guteza ikibazo mu bakristo mu bana b'Imana ariko cyane cyane bikajya n'ikintu bisigira abantu bamenye Imana bikakwereka yuko iminsi turi kwinjiramo ari imitsi igoye ndagira ngo ku ikubitiro tubaze ese ubundi umuntu w'Imana ituma n'umuntu umeze gute n'umuntu wujuje ibiki niba bihari kujya ngo tuze kwinjira muri icyo kintu gisa nk'aho cyateye ikibazo bavuga bati Imana yadutumye aboneka bavuga bati Imana yadutumye nemera kugira ngo Imana igutume
benambere nuko warakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi. Kabiri duhabwa impano z'umwuka wera. Izo mpano rero zirimo ibyiciro byinshi cyane. Harimo impano z'ubuhanuzi, harimo impano yo kuririmba, harimo impano zo kwerekwa, impano zivugabutumwa. Byaterwa n'igice Imana yagutumyemo. Imana yatumye bene Kora babwira iteraniro ry'Abisirayeli ngo twebwe n'inanga zacu tuzaramya Imana ya Mose. Nuko bari babonye ubutaka bwasamye bukamira se Kora na Data bahagarara imbere y'Abisirayeli bahamya ko bazakorera Imana ya Mose mu buryo bwo gucuranga. Nabwo rero ubuhanuzi buvuze ngo n'umuramyi afite uburenganzira butumwa ku bandi bantu benshi cyane bitewe n'impamvu runaka. Naho gutumwa njye nawe twatumwa niba twaremereye Yesu akayobora ubugingo bwacu afite uburenganzira budutuma. Biravuga ngo ntumende ninde natuma ngo ngendere. Yesu akugiriye icyizere nanjye akakingirira Jambi afite uburenganzira budutuma. Urakoze cyane. Hanyuma nahita nkubaza ikibazo kivuga ngo ese umuntu runaka Imana ishobora kumutuma ariko atejejwe ari umunyabyaha cyangwa Imana ituma abantu bahagaze neza mu byayo? Imana ituma uwo yatoranije. Imana ituma umuntu yatoranije. Gutumwa ni kimwe naho utumwe ni ikindi. Ubwo rero ituma umuntu yatoranije. Ntabwo ishobora gutuma umuntu w'umunyabyaha akaza kuburira ubwoko bw'Imana kandi nawe ubwe hari ibyaha runaka akora. Biravuga ngo azahagarara ku bitugu by'abapfapfa abwiriza ubwoko bwe nawe yamutuma. Ni ukuvuga ngo abantu bose Imana ishobora kugira abakozi bayo. Abantu bose Imana bagira abakozi b'Imana bitewe n'umusaruro ikeneye. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo ntabwo dukwiriye kwita ku muntu uri kuvuga ubutumwa, dukwiriye kwita kuri ubwo butumwa Imana atanga. Dukwiriye kwita ku butumwa bwiza ariko n'imbuto ni ngombwa. Imbuto zakumarira iki wowe uri kumva ubutumwa umuntu ari Imana atanga? Indimu irakiza ariko irasharira. Isobanura neza. Indimu ishobora kugukiza ariko iba yashaririye. Birashoboka ko rero ashobora kuzana ubutumwa bushaririye ukumva ntabwo ushaka kubwumva ariko bufite icyo umaze muri wowe. Ashobora no kuba ashaririye abantu benshi cyane ariko ibyo avuga bikiza. Aho ndakumva. Ariko noneho azanye ubwo butumwa bushaririye ariko ubwe nawe imbuto zirashaririye. Mbese ni indibu, ntabwo yari imbuto ubwo yari indibu. Mbese afite ubutumwa bushariye bwakiza abantu ariko nawe ubwe nta kintu bamwigiraho mu mbuto yera. Mbese nta mbuto agira. Ese uwo muntu nawe twamwumva? Dawidi yari mubi kandi cyane ariko yarazi ukuntu abana n'Imana. Yagiraga igihe cyo kwezwa ariko abantu benshi baramuzi nk'umusambanyi. Ntibyegeje buza Dawidi kubana n'Imana. Yari umusambanyi ariko yamenyaga guca bugufi. Aho yaciraga bugufi nta bandi bantu babaga bahari, bakeya wenda abajardiniye abakwiziniye agaca bugufi. Uwo munsi aba agaciyeho bugufi Imana yongeraga kugira icyizere Dawidi cyo kongera kumutuma. Bivuze ko ushaka kubuza umuntu muri sanse mbi cyane ariko yamara kwezwa Imana ikamutuma. Urakoze cyane. Hanyuma hari ikindi kibazo nakomeje kwibaza wenda nakomeje no gukomozaho kivuga ngo umuntu yabaye umupfapfa. Nk'uko nguko watubwiye ngo ijambo ry'Imana rivuga yuko izahagarara ku bitugu by'abapfapfa. Uwo mupfapfa dukwiriye kumwumva nawe nta kibazo? Oya, igihe atarahinduka ntabwo twamwumva ariko yahagarara ku bitugu by'abapfapfa. Ubupfapfa bw'umuntu bugenzi n'Imana ibuzi. Hari nubwo ayiyiziho wowe utamuziho. Njye nshobora kuba muzi nka apotre, bishop, pasiteri, mushumba, njye nkamenya nk'umukristo. Ariko rero mawe yiyiziho ubupfapfa bwe njye Janvi ntamuziho. Kandi njye nkamukurikira nk'umupasiteri unyoboye ariko nafite ubundi bupfapfa runaka. Ashobora kuba ari umuhanuzi abifite, ashobora kuba ari umuramyi abifite, ariko twezwa uko umunsi wije n'uko ukeye. Urakoze cyane Janvier. Hanyuma twakomeje kwibaza ikibazo kivuga ngo muri iyi minsi abantu nibwo barimo batumwa cyane n'Imana. Niba koko ari byo, turi kumva abantu benshi bavuga ngo Imana yantumye, Imana yambwiye ngo, Imana yambwiye ngo.
bakabivugira ku mbuga nkoranyambaga nyine abantu bose babasha kubumva. Ese ibi bintu nkawe nk'umukozi w'Imana wumva ijwi ry'Imana, Imana ituma ku bantu, Imana ituma mu itorero cyangwa se mu ideni runaka, wowe urimo urabyumva gute byimeza? Twatanga urugero igihe Abisirayeli bari mu bunyage, humvikanye amajwi menshi cyane agiye atandukanye mu bahanuzi benshi, ariko umwe muri ababwira ngo muhinge mubyare kubera ko muzamara igihe muri iki gihugu. Turi mu gihe rero turi muri cya gihe cy'ubunyage bw'Abisirayeli, ntituzabura kumva amajwi menshi cyane, ariko hari ijwi rya Yesu rizumvikanira muri twebwe. Tuzamenya kurobanura rero, kuba warahawe umwuka wera niwe uzakubashisha kurobanura impano cyangwa se kurobanura ibivugwa. Abahanuzi benshi barumvikanye mu gihe cy'Abisirayeli, ariko hagaragaye wavuze iby'ukuri mu gihe cyari gisohoye. Rero turi mu gihe abantu benshi bashobora kuba bakeneye social guhitinga, ntibari mu maegrise, ntibafite abantu babazamura nk'uko basanzwe babazamura, akumva ashobora kujya ku mateleviziyo agiye atandukanye. Ariko cyane njye nawe tuzabigenzuza umwuka wera. Yesu ajya kujya kugenda avuze ngo nzabohereza umufasha ari we mwuka wera, azababwira ibiriho nibyenda kuba. Hanyuma ijambo ry'Imana none riratubwira ngo tugomba kugenzuza ubuhanuzi bwose ijambo ry'Imana, kuko ngo nibwo buhanuzi butavangisha. Ndahita nkubaza ikibazo kivuga ngo rero abo bantu bose baza ku mbuga bavuga bati Imana yadutumye ubutumwa bukomeye, Imana yavuze ngo iraje, Imana yavuze ati nimuhumure bigiye kugenda gutya, hari abagiye batubwira bati iki ndwara izarangira igihe n'iki, abandi bakaza bavuga bati nyuma y'iyi ndwara bizagenda gutya, abandi bakavuga bati Imana yavuze ngo, ugasanga n'ubuhanuzi bwinshi bugiye butandukanye n'ubutumwa bugiye butandukanye, bumwe n'ubw'ibyiza ubundi n'ubw'ibibi, mbese n'ibintu bigiye bitandukanye. Ese ubona ari iyihe ntego iri muri abo bavuga butumwa muri rusange? Mbese uratubwira intego zigiye zitandukanye bafite, kuko watubwiye yuko muri abo ngabo harimo abaraba batumwe koko. Intego y'umuvugabutumwa ngiye, intego yanjye ni ukwamamaza Yesu. Intego ko maze imitsi muri cyane imbuga nkoranyambaga, ngasanga abantu bafite ibintu byinshi bibatera kujya ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo dushaka kutubwira aha, gutukanira ku mbuga nkoranyambaga, gusebanya, guhitinga, kuba umuntu ari intyoza zikuvuga. Ariko Paul yavuze ngo niyo utaba intyoza amagambo ukavuga ko Yesu agira neza birahagije. Njye numva rero ndi mu gihe cyo kuvuga Yesu neza, niwe wakwamamara bigakunda. Naho ibintu abantu bamamaza bigira dated expire, birarangira, umuntu arahitinga ejo hakaza undi, ariko ibintu birimo Yesu ntibijya bitagaciro. Mu bintu tubwiye ntabwo tubwiyemo amafaranga. Ese izi mbuga nkoranyambaga zo umuntu ashobora kuzijyaho kugira ngo abone amafaranga? Ni hiti gusa no gusebanya no gutukana gusa? Hari abajyaho bagiye gushaka amafaranga bitewe n'ababahamagaye kubera imbuga zabo nkoranyambaga zisebya umurimo w'Imana. Hari imbuga nkoranyambaga zaje gusebya umurimo w'Imana no kuwusenya, kandi bitwaje ijambo ry'Imana. Ariko niba imbuga nkoranyambaga zije kwamamaza ubwami bw'Imana, ntizikwiriye kuzamo umuvurungano, gusebanya, gutuzi kubivuga ngo tuzi gushaka amakuru. Ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye. Niba cano yawe ari yamamaza ubwami bw'Imana, ikwiriye kwamamaza ubwami bw'Imana, ntikwiriye gusenya abantu b'Imana. Numva rero abantu bafite byinshi byo kuvuga, ariko numva ikintu dukwiriye kuvuga ku mbuga zamamaza ibintu by'Imana, dukwiriye kwamamaza Yesu. Dukwiriye kwamamaza Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi. Dukwiriye kwibuka ukuntu yavutse ku bwacu. Dukwiriye kwibuka ukuntu yakubiswe imisumari, agaterwa icumu, akambikwa ikamba ry'amahwa, agasuzugurwa, akambikwa urubindo. Dufite ibintu byinshi byo kuvuga kuri Yesu, uhereye mu itangiriro ukageza mu byahishuwe, isezerano rishya ukarihera muri Matayo ukarigeza mu byahishuwe. Sinibaza ko abantu birwa ku mbuga nkoranyambaga bavuga ibindi bintu biyitirira Yesu barangije ibyanditswe byo kwamamaza Yesu. Nge rero numva mfite intego yo kwamamaza Yesu. Abantu bafite intego zitandukanye, abo twita abahanuzi, abavuga butumwa baza bavuga ko Imana yabatumye, ariko bafite intego zigiye zitandukanye. Hanyuma abo tubwiye ko umaze iminsi ukurikirana imbuga nkoranyambaga, ese harabubona ubona ko bafite umurongo mwiza kuvuga ubutumwa bwiza? Ko Kristo yaravuze ngo mugende mu mahanga yose mubwize abantu ubutumwa bwiza.
ngo bemera muzabatize mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Ese ubona hari abantu bafite iyo ntego koko nk'iyo Kristo yadusigiye kuvuga ubutumwa bwiza? Barahari. Urakoze cyane. Hanyuma nawe wifuza kuba muri abo ngabo? Nifuza kuba muri abo ngabo. Cyangwa uri muri abo? Ndi muri abo ngabo. Ati ndi muri abo ngabo. Hanyuma ntabwo twigeze tukubona ku mbuga zigiye zitandukanye, niyihe mpamvu utigeze ugaragaramo? Ese Imana yaba yarakubujije? Ese waba warukiri bisengera kugira ngo ibyo uzatambutsa bizagira umumaro? Kuko muri iyi minsi mbuga nkoranyambaga arizo zakoze cyane bitewe n'uko insengero zari zifunzwe, ariko we ntabwo wakunze kugaragara cyane. Ese niyihe mpamvu? Impamvu ntagaragaye nari ndimo ndasenga. Isi iri mu gihe kigoranye, abantu benshi bagiye batanga amakuru agiye atandukanye atari yo, ariko nasomye ijambo rirambwira ngo si ibyanyu kumenya iby'ibihe, ni ibya Data n'ubutware bwe. Rero mu gihe cya korona abantu benshi bafite ibintu byo gutangaza, ariko ntibyari ibyacu no kumenya iby'ibyo bihe. Nahisemo kubanza gusenga Imana nkazaza mfite ibyo numva nkwiriye kuvuga nje kwamamaza Yesu. Hari amakuru se Uwiteka aba yaraguhaye ku bw'ibi bihe? Si ibyacu kumenya iby'ibihe. Cyangwa yarabiguhaye ko ikubuza kubitanga, ikubwira ko atari nko kubitanga? Ibintu by'Imana ni ubwiru. Ntabwo ari byose ariko ari byo yahishuye. Bigira bene byo, bigira n'ababigenerwa. None ko Uwiteka yigeze guhishura yuko hari ikintu kigiye kuba, ikakubwira ko hari ibintu wakora bitaraba, nkamenya amakuru y'uko ari ibyo wakoze bitaraba, kuki ibyo bintu utabara bivugiye abantu kugira ngo nabo babyitegure? Ibyo ni ibiki? Iby'iyi minsi y'iyi ndwara ndabizi ko biguteguje, ariko ntibigeze ubibwira abantu, kuki utabibwiye abantu? Inshuti zanjye za bugufi narazibwiye. Ngiye kutambwi narabwiza yego. Hanyuma Janvier, hari abantu bagiye bajya ku mbuga nkoranyambaga ugasanga umwe yavuze iki ngiki, avuga ngo Uwiteka Imana yantumye ngo ibi bintu bimeze gutya na gutya. Hanyuma hakaza undi nawe akavuga ngo Imana yantumye ibi bintu ntago bimeze nk'uko nguko babivuze. Ubibona gute mu isi y'umwuka ibintu bimeze gutyo, bose bari kwitirira Imana? Mu isi y'umwuka ntago abantu b'Imana bahangana, baruzuzanya. Iyo rero umwe aje asenya undi ntago baba ari abantu b'Imana. Ariko impano ziruzuzanya, zigira abashumba, tugira abasaza b'itorero, abantu bahuguza abandi ubugwaneza, tugira abantu batubanjije mu murimo babakubwira ngo bigenda gutya, abantu bitwara batya, uyu murimo ntuwukora nk'uzapfa ejo, niba mfite kurama kw'imyaka myinshi, igisekuru cyanjye kikwiriye kuzavuga ko nyogokuru yakoreye Imana ari umuhanuzi. Rero ntabwo nkwiriye kuba nsenya, nkwiriye kubaho nubaka. Niyo mpamvu Nehemiya yavuze ngo mwamenye neza ko iwacu hasenyutse, ajya kubaka. Ntabwo rero abantu b'Imana basenyana, ahubwo barubaka. Niyo mugenzi wawe atannye uramusengera, ntabwo umusenye. Ni ikihe kintu wababwira? Njye numva ku bakozi b'Imana no ku bantu babashumbye ari byiza ko bagira n'ubumwe. Ubumwe nibwo bwaranze intumwa babaye mu cyumba cyo hejuru, kandi mu ntumwa hagiye habamo abantu badasanzwe. Yesu aza mu cyumba cyo hejuru yasanze Tomasi yagiye, agarutse bamubwira ko Yesu yahageze, yanga no kubyemera, ngo bitera Yesu kugaruka ngo yongere amwiyereke, ariko ntabwo bamujugunye. Mu ntumwa habayemo Petero yacaga amatwi, mu ntumwa habayemo Yohana yari umugwaneza, yahoraga aturije mu gituza. Twese rero ntabwo twahawe ibintu bimwe. Pawulo ahawe kubwiriza ibihugu byinshi cyane mu banyamahanga, Petero yabwirije bene wabo, ariko bose bakoze umurimo w'iki? W'Imana. Ndagira ngo nkwibutse yuko Petero na Yohana na Pawulo hari aho bagezeho ntibahuza, ugasanga umwe aravuga ikintu gitandukanye n'icyo undi yavuze. Ese ntibigaragaza yuko n'ubundi uko byagenda kose ibyo bigomba kubaho, niba n'umuntu umwe azambere uko byagenze? Ntekereza ko
Petero yaravuga ngo ubutumwa bwiza ni ubw'Abayuda gusa. Pawulo akavuga ngo ubutumwa bwiza ntabwo ari ubw'Abayuda gusa, ahubwo bukwiye kwigishwa mu mahanga z'uko Kristo yabambiwe abantu bose. Icyo gihe cyabayeho kandi Petero yari afite icyaka cyo kubwiza ubutumwa bwiza. Usibye ko nyuma yaje kuvuga ngo mumenye neza ko Imana itarobanura ku butoni. Mu mahanga yose abantu bo Imana bakora ibyo gukiranuka, Imana irabemera. Ariko mbere ako kantu kabanje gucaho ko kuvuguruzanya, ntibigaragaza yuko uko byagenda kose isizari ndirangira hariho abavuga ubutumwa bavuguruzanya, kuko n'ubundi intumwa zatubanjije ariko nako byagenze nabo. Ako byarangiye Petero amenye ukuri, birashoboka ko n'abafitanye amakimbirane muri iyi minsi bazamenya ukuri kw'ibyo barwanya yavuze. Birashoboka ko no mu bantu bo muri iyi minsi bashobora kutumva ibintu neza. Ibyo kana kavuze ngiye simbyumve neza, ariko uwurwanya hari igihe uzamenya neza ko ibyo yavuze byari ukuri. Niyo mpamvu Petero ageze kwa Koronelio yemeye ko Pawulo ari umukozi w'Imana, akavuga ngo menye neza ko mu mahanga yose abakora ibyo gukiranuka Imana irabemera. Hanyuma se Janvier, uramutse wumvishe plaisir ndimo ndabwiriza kuri Zaburi nshya cyangwa kuri Naradarati, ndimo ndabwiriza ibintu bitandukanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, kandi nkavuga yuko ari Imana yantumye, ntabwo waza ngo ubivuguruze, kuko wamenye ukuri uzaza unshyigikire cyangwa se uterere aho ngaho, kandi ubizi neza yuko ibyo ndi kwigisha atari byo. Wampa nk'urugero? Urugero ndashobora kuvuga ngo Yesu Kristo yaje kutubambirwa ku musaraba kugira ngo ibyaha twakoze, ibyo dukora n'ibyo tuzakora tubibabarirwe. Hanyuma nimwizere imbabazi z'Imana, icyo mwakora cyose mwarababariwe. Icyo gihe uzaterera ngo uceceke, kandi uzi neza ko ijambo ry'Imana rivuga ngo ubuntu bw'Imana butwigisha kureka gukora ibyaha, ubizi neza yuko ubwo buntu twagiriwe na Kristo cyangwa se Kristo atubambiye ku musaraba kugira ngo twambike imbaraga tubashe kunesha ibyo byaha ntitubikore. Ubwo ni ubuyobe, birumvikana. Ndagira ngo noneho mbwire, wumvise umuntu abwiriza gutyo kandi avuga yuko ari kubwiriza mu izina ry'Uwiteka, ukwiriye guceceka kugaberekera aho ngaho kugira ngo nyine kuko ari umukozi w'Imana ntumusebye. N'ugira tugira abantu babwiriza ibyo bintu ko bya byose byababariwe, namuca ko tuvuga abo bantu nayo nguhaye urugero. Ariko dufite abavuga butumwa benshi bagenda babwiriza ibintu ariko bitari ukuri ku ijambo ry'Imana, abo bantu dukwiriye kubihanganira. Niyo mpamvu nayo nguhaye n'urwo rugero rworoshye. Biratubwira ngo ubanze umuhuguze ubugwaneza, nakunanira umushakira abandi gutyo ukuntu bigiye bikurikiranye, niko dukwiriye kubigira. Nakomeza kukunanira. Mushyire hanze. Mushyire hanze itorero. Dufite abantu bageze kuri urwo rwego batumva. Cyane ko n'uyu munsi itorero riri mu ibanga. Riri mu ibanga. Icyo twita itorero si amazina y'amatorero. Ariya ni amadini. Hanyuma rero dufite abantu bageze kuri urwo rwego umuhugura ukamuhereza abandi bikanga, kandi akakomeza kuvuga yuko ari mu izina ry'Imana, uwo muntu bikwiye kugenda. Ntabwo dufite proof z'uko babahuguye. Tuvuge ko abantu bageze kuri urwo rugero rwo guhugurwa bikanga, kandi ubona ko atari mu mwanya mwiza. Ntabwo twakomeza tukamugaruza ubugwaneza bwinshi cyane. Ntiturambirwe nk'uko Kristo nawe atajya turambirwa. Ntabwo ajya turambirwa. Haleluya. Urakoze cyane. Hanyuma noneho dufite abantu benshi bajya ku mbuga bakavuga bati muze mbasengere, njyewe ndi apotre, ndi umuhanuzi, nkora deliverance abantu, ndakuderevura ukahita ibintu byose bigahita bitungana, mbasha kugusengera ukabyara ukabona umugore ukabona umugabo, mbese akihamiriza kabisa yuko akorana n'Imana. Rimwe na rimwe akaba ari n'igihe yibagirwa yuko akora Imana imukoresha, avuga ati njyewe nkora ibitangaza, akibagirwa yuko Imana imukoresha ahubwo akavuga yuko ari ubikora. Abo bantu byagenze gutyo ku mbuga nkoranyambaga, ryabaye nk'isoko ryo kwamamaza cyangwa ryo kwiyamamaza. Ubyumva gute? Mu murimo w'Imana iyo ibintu ari by'Imana birarama, ariko niba taravuye kuri Kristo bigira igihe bikarangira. Iyo rero ari by'Imana, numva ari cyo gihe tugezemo, Bibiliya iravuga ngo hazaduka abahanuzi benshi b'ibinyoma,
mu buryo bugiye butandukanye n'abimana barahari ariko tuzabigenzuza wamufasha uwitwa umwuka wera ndetse n'ibyanditswe byera hanyuma abo bantu nkubaza n'ikibazo kivuga ngo twagiye tubona abantu ku mbuga nkoranyambaga bajya kuri ku ma televiziyo ukayikuna ukabona arahanuye akavuga mu ndimi ibintu tumenyere mu masengesho cyangwa se ahantu hiherereye ko Kristo aravuga ngo muze mwenyine twihererane mu nsangano atari abantu hanyuma nyemba amakuru agahagarara kuri televiziyo agahanura ati mwumva ko Uwiteka Imana ivuganye namwe akavuga mu ndimi agasobanura byose bigatambuka aho ngaho ibyo bintu ubibona gute uko isi irimo iragenda ihinduka cyangwa se aho isi iri kutuganisha dukwiye kugendana nayo ku buryo n'ubundi twemeza gukorera Imana niba na televiziyo tugende duhanure niba hari icyo Imana ivuze tugikore niba mbese iki Imana itubwiye cyose tugishyire kuri social media cyangwa hari ibyo dukwiye gushyiraho n'ibyo tudakwiye gushyiraho ndagira ngo dusobanure neza nk'umuhanuzi nk'umuntu ukorana n'Uwiteka Imana uko Imana yatumye Yeremiya siko yatumye Yesaya tugira abavuga butumwa baba mu muhanda birwo bavuga Yesu barana hari commandation bagira ariko bamamaza ubwami bw'Imana baranahanura aravuga ati ko numva mbonye hagahita guhanurira umuntu yashaka gutumwa ahantu runaka yahagera umwuka w'Uwiteka akamufatirayo umwuka w'Uwiteka yafatiye Petero kwa Koroneliyo aramuhanurira rero ahantu hose waba uri birashoboka cyane ko Imana ishatse kukunyuramo yahakorera ni ukuvuga ngo abantu twagiye tubona bahanura ku ma televiziyo mu buryo buri direct ntabwo twavuga tuti ibintu ntabwo bikwiriye kuko wenda rwo mbere tubibone oya ntabwo twabacira hiteka ahantu hose Yesu yahakorera urakoze cyane ndeta nkubaza n'ikindi kibazo kukigendanye n'ibyo ngibyo wari umaze kuvuga ugeze kumaregeye ubwiriza mu muhanda Imana yakubwiye ati jya mu muhanda ubwirize ariko dukunze kubibona ku bantu rimwe na rimwe bavuga batabimura n'umusazi uyu muntu byarajaguye mbese ukabona ntago ari tayari ariko cyane cyane ku bantu n'ubundi bataramenya umuhamagaro w'Imana wowe wigeze ujya mu muhanda urabwiriza ariko umaramo igihe gitoya ugeze aho nyine ntongera kuboneka ese niki cyagukuyemo waba warageze ukabona ni iby'abasazi byaje kugenda gute unadusobanura ukuntu wakoranaga n'Imana muri icyo gihe wo kujya mu muhanda nari intumwemo dutumwaro mu buryo butandukanye eha natumwe mu muhanda kandi uburyo nabikozemo butandukanye nuko abandi babikoze natumwe mu muhanda ariko sinatindamo ubwo umurimo wanjye wo mu muhanda mfite uko nagiye gukora natumwe mu muhanda ahantu hagiye hatandukanye nabwirije mu muhanda i Rusizi i Kigali nagiye ngenda n'amajoro nkagira abantu bamperekeza tuvuye nko mu cyumba gusenga twasenze hari abantu basirimo najyaga mbwani muze tugiye mu muhanda kubwiriza ahantu muri korodoro batoya jambi rero nijwi ijwi rakubwira jya mu muhanda ahantu runaka ukabwiriza dushobora kuvuga ati genda wenda utege Trinity uze kubwiriza kuri aho Trinity zaziri Uganda ubwirize nawe ni mu muhanda nagiye mbikora mu buryo mbibwirijwe ntabwo cyari igihe gihoraho imirimo yangira yo gukora mu muhanda igihe Imana yayimbwiriye nyirangije nyine nakarutse mu buzima bwanjye bwa buri munsi nuvuga ngo ndumwe ikubwiye ngo jya mu isoko uragenda nta kibazo Imana ari imbwiye ngo jya mu isoko nagenda cyangwa uvuga ati ah se mukobwa nkanje ndajya mu isoko ntajya mu nasa icyo nicyo bituma hamagara no kuwumvira ntabwo birwa uvuga uti gutya no yavuze ngo twasize byose turamukurikira ukagira ugiye kuvuga Yesu gusa n'imbaraga ze n'imbabazi ze turimo tugana ku musozi ndagira ngo utubwire ese ubona hari ingaruka ziri ku bitwa abakozi b'Imana zishobora kuzanwa n'izi mbuga nkoranyambaga zikaba zahindura ubuzima bwe mu buryo butari bwiza mbese zikaba zatuma ubusabane yagiranaga n'Imana imbaraga zari zimuriho ubwiza bw'Imana bwari bumuvaho bitewe n'izi mbuga nkoranyambaga zaje imbuga nkoranyambaga abafaransa bavuze ikintu cyose kigira ama avantage na ama inconvenient avantage inyungu zo ku mbuga nkoranyambaga zishobora kuba nk'ebyiri ku buzima bw'umuntu runaka urugero
ikanga urugero rw'abantu nagiye mbona muri iminsi kumenyekana ariko ama inconvenience akaba nk'icumi uko kumenyekana n'ikiza ko bitari mu buryo buri spirit barago buri mu buryo buri social ee social none wambajije turacyari mu mwuka turi mu mwuka mu buryo bw'umwuka ese ingaruka nziza ziri kuri izi social media kuba koze b'Imana ni izihe ingaruka mbi nizi ingaruka nziza no kwamamaza ubutumwa bwiza mitima kubohoka gukizwa ariko ingaruka mbi ni uruhande rw'abakurwanya bakomeretse umutima wawe badashaka kukumva bakurwanya ngo bakugirire nabi abaguhamagara ngo baguha amafaranga ugacanganyikirwa mu mutwe kumva kujya ku mbuga nkoranyambaga hari icyo bizakumarira mu buryo bw'ubuzima bwa buri munsi bikubeshaho nkeka ko yabyangiza ubugingo aho ngaho ndata nibuka ko ari umukozi w'Imana yigeze umbwira yuko abantu bamamagara kenshi bamubwira ngo ni ikimana ari kutubwira kugira ngo abahanurire kandi wenda nta gahunda Imana ifite yo kuza kugira ikintu ababwira nageza kubyo ngibyo nabyo bishobora kugusha umuntu bagukiza imbere amafaranga ngo bahanurire bikaba byagorana hanyuma uti ikintu cy'amafaranga ikintu cyo kurwanywa rimwe na rimwe n'abakozi b'Imana n'ubundi cyangwa se n'abantu mubana mu nzu y'Imana ni ibintu bishobora kugira ingaruka mbi ariko se nta zindi ingaruka ubona zishobora kuba ziterwa zishobora gutuma umuntu atandukana n'Imana cyangwa se ubusabane yagiranaga n'Imana bugabanuka ibihe binini ubihaye social ntiwabona umwanya wo gusenga bigabanya rero gusenga kandi iyo uherereye ugira andi mavuta wakira ariko iyo uhoze kuri social media ushobora gutandukira abantu bashobora kuguhaga nabyo n'ibindi ni bibi dufite abantu bavuga bati uyu ushobora kumara nk'icyumweru cyose agaragara kuri social media ku wa mbere ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu ukabona yuko ngwazanye ibintu bishya cy'Imana yamuhaye ese ibyo byo ubibona gute mu ngaruka zishobora kuba zitari nziza ku buzima bw'umukozi w'Imana uwo muntu aba ari mu kazi uwo muntu ora kuri social wenda mu biganiro atabwiriza ubwami bw'Imana abari mu kazi akazi dufite ariko ari imba mu itwarination igirimba kare mukavuga ngo akana akazi ntabwo ari kiraka akana akazi ntabwo ari kiraka niwo murimo Yesu yadusigiye dufite akazi ntabwo ari kiraka no kuvuga ngo ushatse kuvuga yuko uyu murimo Imana duhamagariye gukora ariko kazi uyu muravuga no uburyo buri social nge uko nagiye mbikurikira umuntu watendinga kuva kwa mbere kugera ku cyumweru akenshi naga bavuga ibintu by'Imana tanto yaje kuvuga ngo kuvuganira ngo umuntu runaka mbe mba mbona nawe wagira ngo ari nk'umukazi runaka ka yacano Janvier urakoze cyane ku kiganiro tugiranye nawe ariko tukugarutseho Janvier mu byukuri ko umwe mu bantu bakunze kuvuga ubutumwa bwiza hano muri kiganiro ndetse no mu mpande zigiye zitandukanye mu byumba by'amasengesho Imana yagiye gutuma mu nsengero mu materaniro ukagenda kuvuga Imana ariko ibi bihe twinjiyemo byo kuguma mu rugo bitewe n'indwara cyangwa kino cyorezo ntago wigeze ugaragara habandi bahise bajya ari zino social media ndagira ngo tubwize ukuri ubu ni cye kintu cyabikubujije ahari wenda hariho nabantu ushobora kuvuga gutyo bakahita bumva yuko koko nabo niba ari Imana wenda arababujije bese umva impamvu yabyo yumvika nge bamwe bahawe gusenga numva igihe abantu benshi bari kuri social nange nari mu gihe cyo kwihererana n'Imana dufite task yo gusengera isi n'abayituye n'itorero n'igihugu ndiro nafashe igihe cyo gusenga mbona ari byo byiza cyane ko n'ubundi aho nari ndi nshobora kwirwa nsengera ababyeyi bari bubyare kugira ngo abaganga baza kubabyaza bigende neza nshobora kwirirwa nsengera imodoka zitwawe kugira ngo abashoferi badakora impanuka nshobora kwirirwa nsengera abakozi ba leta kugira ngo imirimo igende neza abayobozi bagiye batandukanye umutekano byose ibyo bintu byose bigira abantu babyingingira kugira ngo bigende neza twese ntago twajya kuri social
Janvier Imana igumugisha cyane no numuhamagara Imana yaguhaye ariko kandi nawe ugiye ufata umwanya wo kurikirana abo bantu bakabwiriza bamwe ugafashwa abandi bakabwiriza ukagenzuza ijambo ry'Imana ukabona rimwe na rimwe ntago birimo neza ariko se abo bantu bagiye ubona wenda iyo myitwarire yagiye bagaragaraho cyangwa se uburangare bwagiye bugaragaraho bikagabanya ubusabane n'Imana bikaba byatuma wenda nibyo babwirije bitagenda biherekejwe n'Imana hari icyo waba warakoze mu ruhande rwawe kugira ngo Imana ibashyigikire cyangwa se Imana ibagaruze ubugwane narabasengeye abona bashije narabahamagaye twaraganiriye birashoboka ko wenda uburyo bw'umurimo w'Imana tudafite n'abadushumbye cyane muri iyi minsi intama ica hindi gacaha ariko ngo babwiye umuhanuzi mukuru ngo turabone imbago zacu zibaye ntoya ngo bajya kwagurirwa imbago ariko njyabona rishoboye narabaganirije cyane ko turi mwese abanyabwenge uvuga a akumva z ni igihe rero cyo kuvuga ubwirijwe n'umwuka w'Imana nihe nama wagira abantu bakunze gukorera ivuga butumwa kuri social media kuko wavuze ko buri wese afite ukuntu yahamagawe nihe nama wabagira mu buryo kugira ngo umurimo w'Imana utazame igitutsi izina ry'Imana ridatukwa cyane ko muri iyi minsi nyine nagiye mpora n'amamesaje menshi ambwira ngo ese turumva nde uyu ko avuga ngo yatumwe uyu akavuga ngo yatumwe kandi bikaza bivuguruzanya kuri wowe wumva ariye nama wabagira nk'umukozi w'Imana ariko kandi wahamagariwe gusenga cyane kuruta kujya kuvuga ntekereza ko n'umuntu nawe masengesho akikira abo bavuga butumwa cyane nge inama nagira bavuga butumwa abapasiteri ababishopu abahanuzi abapotre abaririmbyi abari mu bishuri byo ku cyumweru ahantu hose umuntu akorera umurimo w'Imana akwiriye kubaho afite ubwenge ubwenge burana icyo Salomo yasabye abona ikintu gikwiriye ni ubwenge YouTube ni ibintu byirukanka cyane uko zaburi yumva siko numva uko Prezile yumva siko Janvier yumva dukeneye ubwenge bw'Imana rero mu byo tuvuga kugira ngo tutazasenya ibyo twubatse urakoze cyane ubwenge hanyuma no gusenga hari nabyo gusenga urakoze cyane Janvier ariko Janvier nta butumwa wasangiza abantu badukurikiye kugira ngo tuze gusoza abantu bumvishije icyo umwuka yashyize ku mutima wawe ubutumwa mfite turasoma ubutumwa bw'uko bwanditswe na Yohana ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice bitatu umurongo wa 16 ni ijambo abantu benshi bazi haranditse ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana we kinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho uwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho kuko Imana yadukunze rero yatanze Yesu numva ikintu kiza cyo gukorwa muri iyi minsi ari ukwamamaza Yesu uwemeye gusiga ubwiza n'icyubahiro yari afite akava mu ijuru akanyura mu nda y'umugore agaca bugufi akangwa agatukwa agahindurwa icyaha ku bwanjye nawe numva mu buzima turimo atari ubwo kwiyamamaza ngo twamamaza ibindi bintu bitarimo Yesu kandi tubyitirira Yesu numva ari byiza cyane kwamamaza Kristo Yesu nk'umwami n'umucunguzi byibuze umuntu wese akazana umuntu umwe kuri Kristo Yesu mfite intego ya benshi kuri Yesu ariko byibuze buri munsi tukajya tuzana umuntu umwe kuri Yesu nicyo cyiza kurusha ibindi naho ibindi bintu abantu babamo mba numva ntanjyana mba numva atari byiza dukwiriye kwamamaza Yesu abantu benshi bajya bakwa ibintu byiyoboka byivuga butumwa rishingiye ku bwami bw'Imana ngo bitinjiza ngo kubahanzi kubavuga butumwa bakabicira ibindi nzira ariko mu by'ukuri kubana na Yesu nta kuntu bisa turi mu isi atugirira neza kandi nyuma y'ubuzima azaduha ubugingo buhoraho intego kuri njye nawe nk'abakozi b'Imana no kwamamaza ubwami bw'Imana kuko Imana yakunze abari mu isi cyane icyo cyonyine misiyo yazanye Yesu ni ugucungura njyewe nawe
asiga tubwiye rero ngo namwe mubwirize ubutumwa bwiza abarimbuka bagabanuke kandi dufite turacyafite urugendo ikibazo si iki kintu cyaje n'imbere hari ibindi byinshi cyane ariko dufite gahunda yo kwamamaza ubwami bw'Imana mu gihe bishoboka no mu gihe bidashoboka nge nawe dukwiriye kubwira abantu agaciro k'amaraso ya Yesu Kristo watubwiye ngo dukwiriye kuvuga Kristo akabure twamamaza kamamara ariko abantu bahari abantu bamwamamaza rimwe na rimwe bakamwamamaza bitari mu buzima bwabo nawe gira ikintu mubwira ndumva utigeze ubavuga urugero abantu babwiriza ubutumwa bwiza nyine ari ibyapa bahe message kugira ngo ahari aho bari nabo bumve ko Imana yabagendereye binyuze mu kanwa kawe dushaka gukora Yesu nk'abazataha ijuru nyuma y'ubuzima tugira ibintu byinshi bituma umuntu ashaka kugaragara n'amaso y'abantu ariko pe umuntu wese ukorera Imana ntago bashaka kubicyapa aba afite intego yo kuzabana n'umwami uri mudusomeje ijambo ry'Imana tubwiye n'irindi ijambo ryiza tubwira ngo ntabwo ari byiza ntabwo ari ngombwa ko wiyamamaza ahubwo dukwiye kwamamaza Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu se wowe wa mama yari cyo biba bitwaye Yesu nkeka ko kwamamara k'umuntu bituruka muri rya sina ariko ntago umuntu agenda n'ugenda ugiye kwamamara ntibizakunda ariko ni wamamaza Yesu ntuzabura kwamamara ariko n'ugenda ugiye kwiyamamaza bizagira igihe birangire twagiye tubona abantu benshi bagiye babikora ariko bikarangira nabi cyane ariko abagiye bagira intego zo kwamamaza umwami amazina barakibukwa ba Paulo barakibukwa nuko abwo muri iki gihe turimo abantu bagashaka kwamamaza Yesu kwiye wamamaza Yesu uhura n'ibintu byinshi bibi barabakerereye bapfa babakebye barabatwitsa abantu baho w'Imana babakubisa amabuye intumwa za kera umujyako ni wa mbere Stefano yatewe amabuye turi mu gihe rero abantu bashaka ubutumwa budaterwa amabuye turi mu gihe abantu bashaka kurya ibintu byoroshye cyane nka za Macedoine ibintu bitabagoye oya harimo n'impungure harimo n'ibindi bintu bibi byinshi cyane bitubabaza ubutumwa bwiza igihe cyose bwamamaza Yesu ntago bukundwa ariko turi mu gihe nyine abantu bashyiramo ibyabo kugira ngo hatagira umuntu bakoraho niyo babavugaho babavuze ibyabo bivuze ku giti cyabo ariko niba dushaka kwamamaza Yesu ni yamamare hanyuma utubwiye abo bantu nyine bagiye bahohoterwa bakanicwa nabi kubera kwamamaza Yesu ibyo bintu byarakubayeho cyangwa biteguye ko bizakubaho kuko ufite intego yo kwamamaza Yesu ntago namugira iki gihe ntarahorwa Yesu bibaho jambi ntago wabusabwira cyaha ufite ubwiza bw'Imana bimeze gutyo mu bwenge byakubaye ibyambayeho kuva natangira umuhamagaro nagiye mpura n'ibintu bibi mu buzima bw'itorero ugira abantu mwanamo murimo w'Imana uziko ari abakristo uziko Yesu yagambaniwe n'abatambyi n'abantu bo mu nzu y'Imana abo bantu bo mu nzu y'Imana abantu bishe Yesu n'abantu bo mu nzu y'Imana babamo abantu batabaze mu nzu y'Imana abadutera amabuye tugira abandi bantu bo hanze badashaka no kubyumva kubera imyemerere yabo nabo bagutera amabuye kwamamaza Yesu kugira ngo yamamare kugira ngo uko barushagaho gupfa niko abantu b'Imana ngo barushagaho kuba benshi baragwiraga ese ngiyewe n'undi muntu wari wese turimo turamwamamaza dute no kuri mfite intego yo kwamamaza Yesu Kristo nk'umwami n'umucongozi iyo abantu bakurwanyije uranezerwa ku ijambo ry'Imana tubira ngo umumenye ko ari ibyishimo ni mu gubwa gitumo nibagerageza ubundi kandi mu Efeso naho ijambo ryiza rivuga ngo hari impano Imana yaduhaye ikomeye ariko ngo kubabazwa kubwe ese iyo bikubayeho umutima wawe uranezerwa kuko urimo uragira ikirenge mu cya Kristo mba numva nyiri mu Kristo kumba ngira ikirenge mu cya Kristo iyo umuntu atakiri mu Kristo nta ntambara ahura nazo kandi bamwaminiya urarabivuga neza ntagajya dushaririza biraryoha urarabyica avuga ibintu tutamutumye umuntu duteme tuba turyoshye kumva umuntu avuga ngo yego sheri utwo tuntu naratumye turyoshye neza oya ntago Yesu yajyaga aryoshye ibyo bintu gutyo oya Yesu ntago yajyaga azana ibintu by'amaranga mutima gutyo yagiraga amagambo meza y'ubwenge ahubwo ngo abamwumvishe bagataba atasobanukiwe cyane ngo babandi 12 akababwira icyo yashakaga kuvuga njye nyekaga amagambo yo muri iyi minsi ashyeshyenga nyine kugira ngo abantu bagukunde ukazaramo ibintu bitari byo mu ivugabutumwa byo kuryoshya oya kwamamaza Yesu
nukumara amazu kemera gukubitwa ugahagarara hano abandi bantu batahagarara ukavuga ibintu abandi bantu batavugira kuri social media ariko birimo bwe ibirimo bwe nibagirwa gukemara kano oya nyine tuvuga ibintu bijye bitandukanye uko dutu uko umuntu wese atumwe siko nyine imari tuma mu buryo butandukanye ariko nyine biba birimo ubwenge bw'Imana ku bwenge bw'Imana ibigomba kuba ushobora kugutuma ngute kuguha ubwenge ntibibaho irabuguha urakoze cyane hanyuma harakandi kantu yigeze kuvugaho gato yaravuga kuti hari ibintu byabaye ibingibi turimo byarabaye bizavaho haze nibindi ese dutegereza iki kintu kindi kigiye kuza ntekereza ko isi igenda igira ibintu bigenda bisimburana ibyashe biravuga ngo mu gihe runaka hazabirwara z'ibyorezo ziye zitandukanye hazabimuha zintambara ni ibintu rero bibiraje yivugaho uko bizajya bikurikirana n'ubuhanuzi uko biraje yivuga buzabugenda bugira gute busohora nta kintu kidasanzwe rero ni ijambo ry'Imana risohora nyine kizakurikira ibi ngibi niki no kwamamaza Yesu urumva isazamo na bwa bwenge nyine ariko Imana iguha umugisha reka tugushimire ko wabanye natwe dushimiye kunzi bazabonishya dushimiye umukozi w'Imana Tseri wari urimo adusengera kugira ngo iki kiganiro kigenze neza hanyuma turagushimiye cyane yuko wemeye kugana natwe murakoze cyane Prezili nyiriza hanyuma witeguye kuvugira Imana kuri social media cyangwa igihe ntaga iki igihe cyose Imana yantoma cyano ni yacu twajya tubwiriza ubutumwa bwiza kandi ariko mfite intego yo kubwiriza Bibiliya gute ndashishikariza abantu bose kujya tubyuka dusoma ijambo ry'Imana uhereye uyu munsi turatangira mu itangiriro tujye dusoma page nge nawe dusome kugira ngo tugire ibintu dusobanukirwa Zaburi nta Prezili nta gusomere Janvi nta gusomere cyo kozwe yatabonye umwanya twajya dufatanya gusoma mu gitondo na nimugoroba tugasoma ijambo ry'Imana umwuka yarazagenda dusobanurira ariko mfite intego yo gufatanya n'abatuye isi gusoma ijambo ry'Imana urupapuro ku rupapuro kugira ngo twamamaze Yesu Kristo. Ubwo no kumwamamaza twaranje kumumenya. Kuko ari abamwamamaza bataramumenya. Urabizi ko muri bibiliya hari abantu bajyaga bavuga Yesu batazi. Tuzavuga twe tumuzi ko tuzabanza dusome. Urakoze cyane Imana iguhe umugisha reka tugusabe usengere abantu bose badukurikiye kuko nzi neza ko umukara w'Imana ari kuri wowe. Ibyo wavuze byose hari abantu bizahindura. Turabasengera ari kugira ngo bizabafashe. Turagushimiye Yesu. Tugushimiye umwanya mwiza uduhaye wo kuganira kuri iyi minsi ya none tuganiye no ku ijambo ryawe biratubwiye ngo kuko yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo uwizere wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho amagambo tuganiriye uyaherekeshe umwuka wera abantu bose bazayumva ku mugabane witwa isi bazagubwe neza kandi turasenze cyane ngo wongere umubare w'abakizwa ugabanye uw'abarimbuka umuntu umwe ndetse na benshi kuri wowe ni byiza cyane turumva dukeneye kwamamaza ubwami bwawe abantu benshi agira ibintu bamamaza by'ibikorwa remezo n'ibindi bintu byinshi cyane by'ubucuruzi ariko natwe turumva kwamamaza ubwami bwawe ari byiza cyane reka izina ryawe Yesu Kristo ryamamare niryongere ryamamare niryamamare ni wamamare Yesu tugushimiye ko watanze ubugingo bwawe ku bwacu tugushimiye ikamba wambitswe tugushimiye inkoni wakubiswe tugushimiye icumu wakubiswe tugushimiye imisumari mu birenge no mu biganza tugushimiye byinshi wakoze tugushimiye ko wadupfiriye ukinjira mu gituro ku munsi wa gatatu kazuka tugushimiye kujya kugenda utadusize twenyine wadusigiye umufasha ariwe mwuka wera reka rero ubwami bwawe bwamamare twongereze umwuka wera kandi twongerere imbaraga zo kukwamamaza byutse abaguye kandi ongera uhamagare benshi bavuga iby'ubwami bw'Imana tubisabye twinginga twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.